Nisaha yurungano isaha twungurana imibitekerezo isaha tuganira tugasasa inzobe isaha twigira mu byinshi isaha duhugurana isaha tubwizanya kuri Enoch. Yes, niko bimeze ni isaha twirekura ubundi tukabwizanya ukuri tukagirana inama yaba kuri mwe mudukurikiye makatu bwira uko mubyumva bitewe nuko ingingo ivuga ibyo bishobora gufasha umuntu uraho yicecekeye ufite ikibazo cy'ibyo turimo kuvugaho yicecekeye bikaba byamufasha biba ari byiza. Niyo mpamvu ibitekerezo byanyu rero aba ari ingenzi. Ese kuko ndamutse ngendana na Enoch ashobora guhindura imyitwarire yanjye, niba bishoboka se mu gihe menye ko abo turi kugenda nari Kigali byo nabyitwaramo gute? Turakira ibitekerezo byanyu, turaza kungurana ibitekerezo, turaza kugirana inama. Ese kuko umuntu mugendana ashobora guhindura imyitwarire yawe, abo bantu mugendana bashobora guhindura imyitwarire yawe, byanyura mu buhe buryo, kubera iki? Mu gihe ubibonye noneho wakora iki? Abo mugendana bashobora guhindura mu buryo bwiza, hari n'abagundura mu buryo bubi. Niyo mpamvu twirinze kuvuga ko abantu baguhindura. Yego. Noneho mu gihe wasanze waragiye ushaka guhindurwa neza, niba waranywaga inzoga nyinshi ukavuga ngo reka ngendane na bariya babarokore batazinywa, nzajya mbura umwanya wo kugenda ngo mpure na babandi banywa inzoga bagasinda, nshaka kwivana muri icyo kigare, ugasanga nabo bafite ibindi bagiye kukwanduza. Uramutse umenye ko aho wahungiye naho ari Kigali kibi, si ubundi bijya byoroha buriya, wakora iki? Ariko hari icyo twakora nibura. Byange wagerageje, ariko tubwizanye ukuri. Ibi yabiri gahunda yo kugira ngo dukeburane, ntabwo kwakunda abantu babigira blag. Ntabwo aba ari byo. Mwiriwe neza? Yego yego, muraho neza. Karame, umeze neza? Ibigare byisha abantu nshuti. Ngewe ubu narumiwe. Tuba twaketse ko bihari, ntabwo tuba tubizi. Aya biragaragara. Yego. Yewe. Ubundi ikigare cyawe cyo ni icyo abantu bameze bate? Ikigare? Ni cyawe cyo. Ubundi nyine. Hari uburyo umuntu nyine iyo akiri umusore cyane, aba ari kugendana n'abantu b'abasore ugasanga nabo bamujyanye mu kigare kitari cyiza. Ariko njyewe nyine urumva icyo kigare nabashyizemo nabagikikije. Hari ikigare ni cy'abasore gusa? Oya, akenshi abasore iyo bagira ikigare, ariko n'abagabo nabo bagira ikigare. Abantu bose bagira ikigare. Ubundi ikigare ni iki muvandimwe? Gerageza udusobanure. Ubundi ikigare wowe ubyumva nk'iki? Ikigare urebye ni nk'agakungu. Iyo bavuze ngo kugendera mu kigare, ngo umuntu agendera mu kigare. Nyine kugendera mu kigare ni ukujya mu bintu urebye udasobanukiwe utazi neza. Yego. Ugasanga nk'urugero abantu niba banywa n'itabi, wowe utari usanzwe urinywa, bakaza kukwigisha ko nyine utazi iyo umuntu yarinyweye ngo amera neza, kandi wowe utazi uko bimeze, ugahita usanga nawe wisanze warabaye akotsi. Rero nawe bagusomyaho ukaba ugiye mu bintu utazi, nuko nyine ufite ikintu cyo kigare. Yego, wakwitwa rute rero mu gihe umenye ko ibyo bintu wenda bo bakora bitakunyuze, wabigenza gute? Ubundi iyo umaze kubona ko ibintu bitari byiza kandi biri kugusora ahantu hanjye, ushaka uburyo wabivamo. Kandi iyo wamaze gutera iyo ntambwe, uramwegera ukababwira uti ibintu nyamara turi kugenderamo ntabwo ari sibi, wabona nyine batarimo gukumva, wowe nyine n'umutimanama wawe ukigira inama ukaza kubivamo. Ubwo ngiye nuko mbibona rwose mu kundi makashi. Urakoze Janeta. Agiye ndahari
komanda ndeye umuntu ko bitegeje cyane ubigeze mu isaha y'urungano ntasha nago babyoroshye none se urajya mu byo byabwenge ngo nabitewe n'ikigare wajya mu buraya cyangwa se ubusambanye umuntu ati nabitewe n'ikigare wajya no mu gushaka abantu bari gushaka bari kubaka ingo muri iki gihe zabananira ngo none se kucyo ari wamusanze ngo nagendeye mu kigare nshuti yanjye aha ngo nuko ngo yabonye no kwa runaka ngo byaragenze neza karame bata no mulo mu kinyarwanda ngo na ufati elenzi z'amayiri kenyene harya ariko rero nanone umenye ko kumenya ihene nziza n'imbi biba bigoranye hari n'igihe ufata ihene nziza ukayizirika wimbi cyangwa ugafata ihene mbi ukayizirika ku nziza abo ndi wabimenya gute kugira umenye ko ihene ari mbi cyangwa ari nziza none biraburutse bigaragara rero ntago wakwirirwa ujya kubizirikanya uramutse ubizi urumva waba uri gukora ibintu ntiwaba usa naho uri gukora ibintu uzi uri kwivuguruza ok urakoze cyane nibyo ntawe uzirika ihene nziza aho imbiri ariko rero namwe nidusoza muze kuza kutubwira turaza kubabwira muhungu kabuzwa n'iki se yes arakoze cyane uyu witwa dushimira imana dushimira umuhoza Yves Bucyana ibi urabisomye harya ati hello RC Musanze nk'ibisanzwe ni Yves mwivire ikamuvuga mu gakenke mu mudugudu wa Bumbogo iyo ubanye n'umujura nawe ubawe rero ngewe uko mbyumva umuntu akwiye kugendana n'uwo abona umufitiye agaciro bitewe n'icyo ashaka kugeraho iyo ubanye n'umujura atuma nawe uba umujura ariko se atuma uba umujura gute ntabyo wari usanzwe ukora se ahubwo wenda icyo numva cyangwa ahubwo azura ahishura bya bindi wari usanzwe utekereza ubundi icyo bavuga ngo iyo ujyanye n'umujura nawe uba umujura kuko njye mbyumva ariko njye nka Enoke apana nk'abandi bose batwumva cyangwa se nawe wowe niba tujyanye ukaba uri umujura bagahita bagucakira turi kugendana burya nanjye bahita bancakira kandi n'ubwo twagendanaga wowe wari uzi icyo ibanga ryawe ko wibye ariko byanze bikunze kuko basaze turi kumwe mu nzu iwawe cyangwa turi kugendana nanjye baranjyana mu rwego rwo kugira ngo barebe ko nta bufatanyacyaha burimo nanjye icyo gihe mba nabaye umujura rero aho ni mu maso y'abandi ariko se koko umuntu ashobora kwiba nawe ukumva ushaka kwiba icyo nicyo nanjye ndimo nibaza ikindi nacyo rero niba umuntu yiba akaza akakugaburira ku byo yibye ukumva uburyohe bwabyo byanze bikunze nawe hari igihe bizagera bikagufata utivanya muri uwo mujyo cyangwa se muri utitandukanyije n'iyo nshuti byanze bikunze umuntu ahindura undi gake gake gahoro nawe mugende mutubwira ubundi mubyitwaramo mute iyo umaze kumenya ko inshuti zawe atari nziza nko kuba wari ubizi ubyitwara mute cyangwa ukomeza kubigendera mubizi hari n'igihe ariko n'umuntu avuga ati hey bana burya rero iyi gurupe cyangwa se iri tsinda ndimo niryo nari narabuze kandi ari itsinda rikora ibibi icyo gihe tuzabigenza gute wowe wasanze iryo tsinda ahubwo ariryo wakunze ubwo birakomeye cyane twakira abandi bantu mpaka ku isaha y'9 n'igice hanyuma tuze tubabwire n'ibishobora kudufasha ikiriho ni kimwe ibigare birahari ikindi kiriho nanone cyongera kuri icyo abantu bajya mu bigare bakisanga babigezemo banahindutse ku buryo asubira iwabo bakibaza niba ari umwana wabo cyangwa babahinduriye bakagira ni kopi hariho n'abandi nanone amenya ko abantu yagendanaga nabo cyangwa babandi yari yahisemo ngo bamubere inshuti agasanga ni cya kigare kibi cya kigare cy'urungano nyine babandi bangana yabibona hakiri kare akabasha kubyikuramo kandi bigashoboka niba ibyo bintu bitatu rero bihari mureke tubiganireho turebe abo tugendana bameze gute ese uko bameze bashobora kuduhindura tukaba nkabo mu gihe tubona bashaka kutujyana mu nzira mbi se
tubyikuramo gute, twagakwiriye kuba tubyikuramo gute, ni ibiki byadufasha kugira ngo nibura niba twabimenye imbere tukabona abashobora kuzaduhindura kandi bakazaduhindura ku buryo butari bwiza, dukora iki, twifashishe iki, tunyure mu zihe nzira? Yowe yavuze ati yitwa Claude Tuiramye ati njye nahita mbareka nkaza ngakora ibyanjye noneho ikindi nakora. Izo mbaraga uzazikura he? Inama yo kubireka nk'inshuti zanjye. Izo mbaraga ubundi reka nkurikije ne ariko se eno uretse noneho wamugaye kenyera ubundi tukanye nyere twumvikane. Nkunda gufata urugero rwo kubanywa ibinzoga kubera ko inzoga zishobora guhita zikujyana n'ubundi akaba arizo zikujyana mu biyobyabwenge, gutyo ni iki uretse ko tutibagirwa ko na depression ishobora gutuma ubikora, ariko duhere nko ku nzoga bariyo dutangaho urugero. Abanywa ibinzoga ariko ntimontera ibuye. Niba njyewe ngendana na Enoki n'akandi ka groupe nkisanga njyewe inzoga bisanzwe naba Enoki banywa inzoga, ariko nyuma twisanze niba natahaga saa tanu kubera ko ndi kumwe n'abandi twaryohewe dutashye saa saba, ejo n'ejo bundi dutashye saa munani, ubundi ntashye bukeye kaza uje kuryama nako kubyuka. Bishobora kutagira ibyo byangiza ku kazi pe, nkazinduka n'ubundi nditayari nkajya mu kazi kandi nkagakora, nakavamo ngasubira no mu kabari nkajyana na rwarungano na cya Kigali cy'urungano. Yego, ibyo ni ibintu nziga kubera ko nabanye na Enoke, nziga gutaha mu gitondo mpita njye mu kazi kubera ko nabanye na Enoke, cyangwa ahubwo ni uko igihe nari njye nyine, igihe nari ntarahura na Enoke nataha saa tanu kubera ko byari bindimo gutaha nijoro, ariko kubera ko nabaga ndi njye nyine nkabura kabura ugutiza umurindi umuntu arampindura cyangwa araza gutwikurura bya bindi byari binyihishemo. Mumbabarire mutubwize ukuri, rero ushobora kugendana na Jeannette urumurokore? Yego, Jeannette anywa inzoga. Eh, bikageraho ukanywa inzoga kubera ko Jeannette azinywa, cyangwa nubundi waba gusanzwe ufite ifemba yo kuzinywa ukabura hano ukabura umuntu wagutera imbaraga? Oya, birashoboka ko ugendana nawe. Birashoboka ko twagendana anywa inzoga woyinywa. Nisanga nayo inyweye nayo. Bitewe nuko buriya buravuga ngo umubyeyi wibye uhetse umwana wibahetse ababwiriza wo mu mugongo. Ababwiriza wo mu mugongo nimba tukunze kugendana cyane rero, ubwo ngisanga kenshi na kenshi imico yawe ijagura n'iyanjye, kandi iyo meze kugenda gutyo ya mico mibi ya Jeannette mbona ko ari myiza yo meze kuyigeramo. Gusa abandi bantu bo ku ruhande nibo baza kukubwira bati arahindutse, wahindutse gake gake. Iyo umeze kubibona kubivamo biragoye, ariko ugendvamo gake gake. Nibyiza kubona ukabona nk'abantu b'abasore bari kugenda batandukana n'abasisita bitewe n'uko imico yamubonagaho yaje kugeraho bakaganira byimbitse, akabona ko ibyo imico yagaragazaga mbese akabona ko atari yo afite, ukabona abantu bari kugenda batandukana gake gake, nta muntu ubwiyunda ati tuve mu rukundo cyangwa se ikiniki, bakagenda nyombere buri wese aca nimba baravuganaga gatatu ku munsi, ugasanga bari kuvugana kabiri bikazagira igihe nimero bakanayisiba bitewe n'imico mibi cyangwa se myiza yamubonyemo. Nuko mapondi makashi ameze kubivuga ati ntabwo ihene mbizi ikayi nziza, biba bigoye ariko bibaho kenshi. Ese Jean de Dieu, ko turimo kwibanda ku kigare gishobora kuguhindura mu buryo bubi, nta n'igihe wenda ushobora kuba wowe ufite imico mibi ariko ugahindurwa n'ikindi kigare gifite imico myiza? Ibyo birashoboka cyane. Ubundi inzira yanyuze mikibi ni cyiza cyanyuramo. Murakoze cyane, namugire igicamunsi cyiza, ndabakunda cyane. Sawa sawa.
wenda twafasha urugero rw'abantu binywera gacupa ariko nibindi hari nibindi byinshi hari abajya mu busambanyi hari abajya gutyo hari ibigare byinshi hari iby'ubujura twumvaga umuntu ashobora kuba atari umujura ariko hari no gucinya umuntu mwashakanye no gucinya umuntu mwashakanye utari usanzwe ubikora ukasanga barakubwiye atari kubundu z'ukuntu gucinya ni runaka waguhinduye n'ubundi niwe kugendana gasa nk'umugabo yicaranye n'undi ariko ushanga uzi ukuntu gucinya mabiryoha agahita akomesha urya ari byiza ngo ntane byahatare ngo umuntu w'umugabo ese koko azaguhindura kuko abikubwiye abikuratiye we yabikoze nimba nawe uri urumwemera gato uratuvuga atari kuzi koko bya bintu ukora ibyo iyo watangiye rero kumva shango uzi ko bya bintu ari byo buryo uba wagiye niba atagarurira hafi rwose baragusangiye hepfo hanyuma se uramutse wisanze uri mu kigali cy'abantu badashobotse kuko iyo tuvuze ikigare kumbwira ngo ikigare cyiza byangora ubundi ikigare cyiza kibaho ni bya bindi bavuga ngo ingeso nziza biramvuna kubyumva ni imico myiza ubwiye itari myiza bari ingeso ubwo rero ni ikigare niba atari ikigare ubwo ni ikigare nyine abari ibintu bitari sawa kugendera mu kigare abari ibintu bitari sawa ni itsinda rikujyana mu bintu utari ukwiye kuba urimo none Enoch yes niba twaramaze kubona ko urubyiruko rwinshi ruhura n'ikibazo cy'ikigare cyangwa se n'izo nshuti mbi tuvuga ingaruka tukaba tuzibona ukabona bamwe bagiye muri izo nzoga abandi bagiye mu busambanyi abandi bagiye mu biyobyabwenge abandi bagiye mu zindi ngeso mbi nyine tutarondora ahangaha ugasanga hari umuntu winjiye mu kigare abikunze abandi bakajyamo batabikunze kubera ko ari winjira mu kigare kubera ko yifitiye depression yifitiye kagahinda gakabije ashaka nyine b'abantu arabishaka ariko hari n'ubijya amaze ingabo bantu bafite umurongo muzima akabimenya yaramaze kugera muri cya kigare akavuga ngo uyu nguyu se kari inshuti yanjye ngo ikinge ubu ngo ndamusiga ngo ngumane nande mbeho ngiye nyine ngire nte ukiyemeza kuguma muri wa muriro kuko wumva nta handi wawuhungira ikiriho ni kimwe rero waba waragiye muri icyo kigare ubishaka waba waragiye muri icyo kigare utabishaka ukisanga wamaze kukigeramo hari igihe kigera ukumva wava mu kigare ariko bikakugora eno nibura nk'inzira ebyiri wakoresha wowe kugira ngo icyo kigare ukivemo n'izi wamaze kwisangamo ntabwo nyine wa ntabwo wabishatse uya ntabwo urasandara mbese uracyari aho ngaho urabibonye uri kuvuga njye mbivuge nkanjye nkawe Enoch ntabwo uri buze kuvugira abandi nkanjye Enoch rero icya mbere Enoch ndikunda bya hatari ndabizi ko nikunda pe nkunda ubuzima bwanjye itsinda iryo ari ryo ryose nasanga rishobora kuba ryahungabanya ubuzima bwanjye usibye no kuba ndigendera kure no kuribona byonyine no kurireba numva nditinya impamvu ndayivugira iki ngiki ubu ngubu wenda ntago nkiri umwangavu ariko ku myaka yanjye y'ubwangavu nanjye nabaye mu kigare mba mu kigare ingaruka zangezeho wenda ntago biri muri iyo kayo yo kuvuga ngo umuntu yagiye mu bisindisha yagiye mu biki cyari ikigare cy'abana bato ariko badakora nabi byiza cumi yanjye nakubiswe inkoni n'umubyeyi kubera ko nagendeye mu kigare cy'adashaka kandi abana bato b'abangavu baba banakora n'ibintu ntibiri aho ngaho bakubwiye ngo ujya kuvoma uciye mu zindi nzira kubera ko wahuye n'ikigare cy'abo mungana bakubwiye ngo uzane amazi saa kumi n'imwe wowe uyazanye saa mbiri z'ijoro urumva icyo ni ikigare wowe wagendaga bari bakwizeye kuri bugende ukaza kare kuko wahuye n'abandi icyo giti cyatumye numva nkunze ubuzima ndavuga ati ubu ngubu rwose ni ukujya nshyiraho atansiyo mu gihe cyose mpuye n'abandi bantu mpuye n'abandi bana tungana hakabamo no kubibutsa imbaraga zose nakoresha rero ni ukwikura muri za nzira mu gihe hari nakubitwa akanyafu kuko ni ukuvuga ngo akenshi iyo abantu bari mu kigare bakivamo ya ka kanyafu kabagezeho hari ushobora kuba ari muri izo nzira zo gukoresha ibiyobyabwenge ukabona nta kibazo ejo mu gitondo murabizi yuko itegeko ryo mu rwanda ritabyemera ugatangira kumva ko icyo kigare wakivamo warangije kujya gukurikiranwa n'amategeko ikinyafu cyakugezeho uri kumva uburibwe bw'iyo nkoni ukumva ko utazahasubira amazi aba akurekuye wamagara hari igihe utanahasubira ariko kubyirinda mbere yuko ako kanyafu kakugeraho nibyo byiza kuruta ko wabanza kumva ububabare bw'ingaruka z'icyo kigare
ushobora kuba warisanze mu Kigali muri aka kanya ariko warabuze uko bivamo bikaba biri kukugora. Niba ubibonye kare, banza ubaze ibibazo byinshi kandi ucukumbure abo ngabo ubona bashaka kukujyana mu Kigali. Niba hari umuntu ushaka kuguhatira kunywa itabi, niba hari umuntu ushaka kuguhatira kunywa inzoga, mubaze uti se kubera icyo ukora ibi. Umubaze n'igihe amaze, umaze igihe kingana icyo ukora ibi ngibi ushaka kunyinjizamo. Byakugize ni izihe profit wakuyemo cyangwa se izindi ni inyungu zihe birimo? Niba ari kunywa itabi, umubaze niba ajya atekereza ku ndwara z'ibihaha n'ingaruka zaryo. Niba ari ubusambanyi, umubaze niba ajya atekereza ku ngaruka ziva mu busambanyi. Umubaze niba ababyeyi be babizi. Umugani wa Enoki, umubaze niba hari inyungu mu gukora ibyo ngibyo. Niba hari inyungu yakuye mu busambanyi, niba hari inyungu yakuye mu kunywa inzoga, niba hari inyungu yakuye mu ruko kunywa itabi ndetse n'ibindi. Hari n'ibindi rega bisigaye byaradutse muri iyi minsi, twibanze ku rubyiruko kuko akenshi nirwo rukunda koroshwa no gushukwa. Birarworohera cyane, ariko hari n'abakuze basigaye bajya mu kigare kirimo abatekamutwe. Nasanga umuntu yari yibereye aho ngaho ari umunyakuri, mu kanya bambwira ati nyamaze ibi bintu dore tubikora gutya, ejo mu gitondo tukabona inyungu izi n'izi ngizi, ukava mu kuri kwawe wari urimo ukaba ugiye mu by'ubutekamutwe. Wari usanzwe uri umubyeyi usenga umeze neza wiyamburira neza ucuruza ibintu runaka, abantu baraje barakubwira ati nyamaze uburyo rero tubona amafaranga ni nk'uko ibihumbi 20 ati ukoze ibi ngibi wakunguka 40. Ukava mu nzira yawe wari urimo neza ukaba ugiye muri ya nzira y'ikigare bakubwiye cy'abandi badamu bagenzi cyangwa abagabo, mu kanya gato bakagufatana magendo ugasanga na twa 20 wafataga ubi uratubuze. Mujye mumenya kuvuga oya mushize amanga. Umunyarwanda yabivuze neza ati isoni zirisha uburozi. Numara kubona ko wendaga gutamira kuburozi inshuti yanjye, ubwo buruzi mvuga n'icyo Kigali wari ugiye kujyamo, reba mu mansi inshuti zawe uzibwire ngo oya. Uwubwira ubikore umureba utuje kandi ubu bihagazeho, atari ukuvuga oya izavamo yego ejo. Uhakane mu kinyabupfura, ntugire uwo ukomeretsa. Niba uhakanye icyifuzo cy'inshuti yawe nyine, niba ariyo ngiye nywa itabi, niba nywa inzoga, niba ari umusambanyi, kugira ngo ube umunyabwenge umusubizanye imvugo nziza kandi umwubashye. Ntuzamwihenureho kubera ko nta rugero rwiza waba umuhaye muri ako kanya. Mwereke ko ibyo akora utabikora. Unamugume no mu ruhande rwe nubwo utakora ibyo akora. Ukomeza umubwira ati yamaze ibi bintu ukora bizakugiraho ingaruka, uri inshuti yanjye urabizi my friend. Yego. Burya no kuva mu Kigali ntabwo bivuze kukijugunya. Oya. Ushobora kugendera mu Kigali cy'abavandimwe bawe. Ushobora kugendera mu Kigali bazi ko bazaguhindura bikarangira ubahinduye. Yes, ariko ibyo biraza kugusaba guhagarara ku cyemezo cyawe. Biramusaba n'imbaraga nyinshi. Guhakana ni kimwe, kubyubahiriza ni ikindi. Gukomera ku cyemezo biruta byombi rero. Hari uguhakanira umuntu ngo oya, kubyubahiriza cyangwa gukomera kuri icyo cyemezo bikaza biruta byose. Hari ukubyubahiriza ariko mu gihe kingana iki? Biraza kugusaba nyine gukomera ku cyemezo, kubera ko kiruta guhakana, kiruta kubahiriza icyemezo wafashe. Kugikomeraho nibyo mvuga. Ntugatinye guhagarara ku cyemezo wafashe, ujye witegura kugisubiza wemye inshuro zose icyo kibazo kigarutse bakubaza ngo ese na n'ubu, ujye uvuga uti yego. Uko inshuti zawe zizagenda zimenyera ko iyo uhakanye utisubira, bizatuma zitinya kukubwira ikibonetse cyose. Niba wicara Enoke mu rugo ukamara amasaha 2 nta muntu uguhamagaye, cyangwa ukaba wamara amasaha 5 nta muntu uguhamagaye, uzicara uvuga uti ese nuko banyanga cyangwa nuko bamenye ko mpakana, nuko bamenye ko ntari mu nzira zawe. Hari abantu bababazwa nuko badahamagarwa kenshi. Nanjye kera byambagaho. Ugahita wumva uri mu isi ya wenyine. Ariko ikiriho ni kimwe. Nabone se abo banze kuguhamagara bo bundi ni bantu ki? Banze umenye igihe cyose. Abantu baguhamagaraga bakubwiraga iki? Ntacyo. Ibyo mwavuganaga wahombye ni ibiki? Igihe cyose inshuti zawe zizamenya ko iyo uhakanye ubuhakanye, iyo uvuze yego ubuvuze yego.
izo zagumana nizo zanyazo abana b'abakobwa benshi bagiye bisanga baragiye kubivuga nkuko biri ari abakobwa benshi bagiye basanga baritsanze batakiri mu busugi bwabo kubera abagenzi babo kubera ko barahakanye nibyo cyangwa se bakababwira ati kugira ngo shahanga uzagire ngo tunyonyo ngo tumeze neza shago kureba umuhungu kugira ibyo bintu biri mu maso yawe ngo bizave mu byuduheri ngo nukureba umuhungu barahakanye nibyo bavuze oya Enoch harabavuze oya nibyo harabavuze oya yewe barabyubahiriza ariko kubera ko batakomeye ku cyemezo cyabo bari bafashe bagenzi babo bakomeza guhatiriza mu gihe bari kubyubahiriza abandi nabo bakomeza guhatiriza birangira gukomera ku cyemezo byanze reka dukomere ku cyemezo dukoreshe imbaraga zose byo gusubira inyuma kuko umbaza mukana wewe ati nge nikundira amagara yanjye mu gihe ubona ibintu byose bishobora kukujyana mu magara mu buzima bubi no kuba watakaza ubuzima bwawe cyangwa se bukaba uko utabishaka ikunde muvandimwe yubake mu muco wo kwanga ibikubangamiye itoze kuvuga oya no mu buzima busanzwe igihe umuntu akubwiye gukora ibintu utabohokeye wumva udashaka gukora niyo yaba ntangaruka nini bifite niba musaza wawe akubwiye ngo uzajye umufurira imyenda ye buri wa gatandatu kandi nawe ufite indi myenda cyangwa ufite indi gahunda kuki uvuga ngo yego kandi ufite indi gahunda hari abantu guhakana byanze witinya guhakana mukanya mugashwana asanzwe utabikoze byakunaniye wowe warufite umutima wo kubikora ariko uhanze guhakana ubona yuko kandi uziko bitari bukunde rwari urugero rutoya numenye guhakana mu byoroheje nibikomeye nta kibuzo uzabishobora niba rero guhakana mu tuntu tworoheje niba umuntu ashobora kukubwira ngo mpereza kariya kabido kandi ubona wakerewe kandi ubona najya kukizana ntacyo bivuze kumutwara niba uwo mwanya udashoboye guhakana nibindi ntago uzabishobora niba udashoboye guhakana mu byoroheje nibikomeye ntago uzigera ubishobora uko niko kuri ikindi mujye mujya kure y'izo nshuti zibashora mu bibi kugumana nabo ni kimwe ariko no kujya kure ni ikindi nyereka uwo mugenda ndakubwira uwo uri we ayo ni amagambo agarukwaho kenshi hunga inshuti mbi rero ntukajya aho bahurira hose bizakurinda gufata ibyemezo bibi bizakurindira isura uzagira muri rubanda uzahore wumva ko aho guhagararana n'inshuti zikujyana mu bibi uzahore uhagaze mu kuri niyo byaba ngombwa guhagarara wenyine kandi uteye umugongo isi yose uzaharanire ko wowe wahagarara mu kuri kurusha uko wahagararana n'inshuti zijya zikujyana mu bibi kubera ko bizatuma ari wowe uzumva nta mutima nta kintu umutima ugushinja ariko nuba uri kugendana n'umuntu uzi neza ko yatashye mu gitondo abantu bose bamubona ari kugwa mu nzira uzavuga uti semana yanjye baba ari kumbona hari abantu bafite inshuti bananiwe kureka wa mugani ndakibutsa ako kantu ugasanga niba bari kugenda mu muhanda niba agiye guhura nk'abantu bamuzi wihute mwana ngo tere intambwe unsizeho kubera iki ntabwo ashaka kugendana na proud y'uwo muntu reka kuguma wikoreye umuzigo my friend ikindi kugira ngo twirinde ibi bigare Enoke tujye ducukubiri n'ahantu hadushyira mu byako yego niba ugiye mu birori ukabona baranywa ibisindisha ukagenda ukicarana nabo niba twarabonye ko iyo wegeranye n'umuntu uri kunywa itabi ushobora kuburimwa kumurusha gutubegera ukinjira ukicara isaha ya mbere igashira abantu bari kunywa ibisindisha abantu bari kunywa amatabe abantu bari kugira gute urakeka ko urasohotse kuri muzima cyangwa nawe uravuga uti n'ubundi ndumva bimaze kungeraho reka nanjye mfateho ati reka n'ubundi ni yare yare rero niba usohokanye n'umuntu irinde kuba muri mwenyine cyangwa se ahantu hose hatuma aguhatira ko mukora imibonano mpuzabitsina ubwo ndabwira abakobwa n'abahungu byose birashoboka ku mpande zombi kubera ko ushobora kugwa mu wundi mutego utabishakaga tujye tugendana n'abantu duhuza intumbero n'imico Enoke mu gihe rero wamaze kubatwa n'izo nshuti mbi ukabona kuzireka byarakunaniye burya hari uburyo ushobora kubikoramo n'uburyo ushobora kuba waragiye muri icyo kigare wari umuntu wakundaga gusenga niba wiyumvamo uwo muhamagaro ko ushaka gusubira muri ya mudu wari urimo ibuka kujya ujya gusenga inshuro nyinshi
cyangwa se ubane n'abasenga kuko aribo ariho wavuye niho uri murifuza kwasubira ariko uravuga se n'ubundi ninsubira yose ba bantu twabanaga yuko nabwo ntabahari isubira muri yanjyana wari urimo mbere yuko usubira muri icyo kibazo cyatumye ugira depression ukumva uri hebye hari abantu bakoresha drugs ariko batabikunda my friend Jeanette nawe ubyumve yanamara no kuba yasinze akarira Jeni benshi pe nkunda kubona hari nabishora mu bibi ugasanga ari yereka umuhungu ko bakundana cyangwa yereka umukobwa ko bakundana yewe n'ubusambanyi bakabujyamo ari kunyuma byarangira karira ku buryo bamubaza ngo ukana ukabona arabyicujije kandi mu byukuri bajyanya bishaka ya emwe hari n'uwahenda henze undi ku mpande zombi abo tugendana nabo tubyemere cyangwa ntitubyemere bafata igice kinini mu buzima bwacu. Yes. Niba ubonye inshuti yawe muhuje ibyiza nuko ariwe mwagendana. Bizagufasha gufashanya nawe, bizagufasha gukomezanya nawe aho umwacitse intege unda mukomeze. Niba ubonye inshuti yawe biyigora kuvuga oya. Ariko mufatanyije mwabasha kunesha mwembi. Niba ubona umuntu inshuti yawe ijya mu kabari yahura n'abandi kuvuga ngo reka ntahe abandi batarataha bikamugora wamuherekeza mukajyana amasaha yagera ukamubwira uti imperekeza mwagera imbere kwamubwira ngo dutahe niba utaganira n'inshuti wizeye ngo uyibwire ngo njyewe iyo ngiye mu kabari nisanga nanywe itabi ntabishaka nisanga nasinze ntabishakaga nagiye ndi kuvuga ko ngiye kunywa tubiri gusa nisanga nahuye n'abasore bakantahana nisanga nahuye n'abakobwa ngahita mpanga gahunda nabo nk'abacyuri wanjye ahomba ganira n'inshuti yawe wizeye niba bikugoye nyine kurwanya icyo kigare kibi shaka ya nshuti yawe ubona ko ibishobora uyibaza uko ubigenza azanezezwa no kugufasha kuko nawe abazi ingaruka zabyo ikigare tuvuga ntagari cyo kunywa inzoga gusa ntagari cyose no gukopererekana ikigare ibintu byose ibintu bise ibintu byose bibi bishobora kugira ingaruka hari abantu nyine urumva hari umuntu uba wisanzura ku nshuti ye kurusha ababyeyi egera iyo nshuti niba wisanzura ku babyeyi cyane egera ababyeyi nabo babwira uti ibi byarananiye wandike ku marangamutima yawe ushobora kuba enoki uri guhura n'ibihe bikomeye mu mitekerereze turabibona ibibazo byo mu mutwe byabaye byinshi ushobora kuba rufite inshuti nziza ugatungurwa nuko itangiye kuguhatira ibintu bibi ushobora kuba wibaza niba ubucuti bwanyu bugiye guhita burangiriraho ukavuga uti kari kumbwira ibi ngibi n'imbyanga arahita agenda aransiga ndaza gusigara ndi ngenyine ukumva ibintu byose biri kukurwanira mu mutwe ibibazo byo mu mutwe birazo umuntu yakuvugisha akabona ntaguri hafi aho ngaho andika intekerezo n'ibyiyumviro byawe kubera ko ni bumwe mu buryo buzagufasha kwirinda kugahinda wandika ahantu wizeye wandikemo ibyawe byose bizagufasha kuruhuka mu mutwe wibuka ibihe byawe byashize bigutere gukomera uvuga utari ku wundi ataraza sinariho ubundi aramutse agiye nta wundi wazi ubundi hari kamara mu buzima bwanjye nusanga ataraza wari ubayeho neza bizatuma uvuga uti okay niba hagumana hagume niba kandi atagomba kuhaguma kubera impamvu ngaho nagende hazaza abandi ataraza n'ubundi narimbayo ibyo bizagufasha guhindura inshuti kubera ko niwitwara gutyo numenya gufata wa mwanzuro kandi ukokomeraho bizagufasha guhitamo ushungura inshuti wari ufite niba ubona inshuti zawe zidahinduka Enoki ikiza nuko wazihindura bena gukundiye ukaba wazihindura burya nawe wabukoze igikorwa cy'indashyikirwa kandi nimo nabona byanze kuzihindura wowe reka kugira ngo nawe wisange muri ako kaga ariko biba byiza ukabahindura byaba ari byiza duhindura inshuti duhugire mu byo dukora ibyo dukunda duhugire mu gukora bya bindi dukunda nufata umwanya wawe munini ku bintu ukunda nufata umwanya wawe munini ugasoma nufata umwanya wawe munini ukareba filime nufata umwanya wawe munini ukabyina nufata umwanya wawe munini ukajya mu itsinda runaka ugakina ikinamico drama iki byose bizagufasha kwirinda za nshuti mbi ndetse kandi uzanezerwa
uharanire kwigira no kugera ku bintu bihanitse ku bintu ufite nk'intumbero ushyireho intego zawe n'ingamba uzifashisha kugira ngo bigereho kurusha kugera ku ntego rusange z'ikigaru ugenderamo kuvuga ngo kubunani twese tuzambara imyero ntago ari cyo cyihutirwa intego yawe yigire ngo kubunani hari icyo nzaba naramaze gukora kubunani hari amafaranga nzaba naramaze gushyira ku ruhande kurusha uko mwakoraga ku ngungu twebwe ngo mu kwa 12 kuruhuka nibyo simbyanze ariko banze intego zawe arizo ushyira imbere kurusha iz'ikigaru ugenderamo kuba mwasohokana ntacyo bintwaye pe ariko se usohokanye iki niba mwariyemeje ko mwese muzagenda mwambaye imyenda yo kumazi mugasohoka mukajyana mukagenda muri groupe mukajya kwishimira ibyo mwagezeho muri ako kanya intego zawe izo wagezeho n'izihe nshuti aho nuri kuvuga ngo ngende nifotoze babone yuko ngira inshuti nyinshi kandi wawe nta kintu kiriyo simbizi aba wumiwe ikindi tujye tumenya naho bipfira ari igihe tujya muri izo nshuti nanone hari aho byapfiriye noke abantu baratubabaje nibyo twabuze abo dukunda nibyo mu ishuri twatsinzwe nibyo inshuti zatubanye nkeya cyangwa se abantu bahora batubwira ngo tugenda twenyine biratubabaza byapfiriye aho ngaho mu kazi ntibikunze yuko gakomeza kubera impamvu zawe cyangwa zitari zawe ushobora kuba warashatse ukabura urubyaro izo zose ni kandi ariyo gahunda wari ufite yo kubyara nawe ukazagira abagusimbura hari impamvu nyinshi zituma umuntu yisanga mu muri sosiyete cyangwa se mu muri behavior mu myitwarire itari isanzwe kubera impamvu runaka zirimo nizo turimo kuvuga menya aho bipfira rero intekerezo cyangwa uburyo wabyutse wiyumva bishobora kugira ingaruka ku buzima bwawe bikagira ingaruka ku myitwarire bikagira ingaruka ku mitekerereze yawe buri munsi fata igihe umenye niba abo mugendana niba ari kigare kibi ni wowe wabyutse utekereza ukundi kuntu nibo babyutse bagushyiramo ibindi urabasanga bakoresheje izihe mbaraga birashoboka ko ari wowe wahindutse reka ukaba kera waritondaga ariko kuri ubu ukaba wayagaye izuba ryakuviriye wa mugani banza umenye aho bipfira rero numenye aho bipfira nibwo uri buze gufata icyemezo kandi uvugisha ukuri wibwize ukuri niba wumva byakurenze shaka umuntu ubaha ukuba hafi cyangwa se ubwira ibyawe ntago wabura umuntu burya Jeannette hari abantu benshi bakunda kugaragaza ati ngiye buriya abantu bose baranyanze ntago bishoboka bakwanga gute abantu bose bakuvaho ngo ubure n'umwe n'umwe byibuze waguha akanya gato uri bubwira ibyawe basi ukumva ko hari uwuganyiye kumva ko hari uwo muri kumwe ikigare cyose uzajyamo ababyeyi bagomba kubahwa buri gihe ntukavuge n'aba ababyeyi bawe aho kugira ngo bavuge neza ejo bavuge nabi ibyiza wabyihorera ukicecekera uko burya amahitamo meza no guceceka kuruta kuvuga rimwe na rimwe abantu nk'urubyiruko cyangwa se urungano rwacu kubera ko n'abasaza bagira urungano n'amajigija gutyo yego ntabwo abenshi basobanukirwa imitekerereze y'ababyeyi urubyiruko cyangwa abana bakunda ababyeyi baba ariko ntibabigaragaza cyangwa ngo bumve umuntu aravuga nabi umubyeyi ntabwo bikunze kubaho rero wowe jya wibwira kandi usubiremo mu mutima wawe uguti nubwo ntari kumvikana neza nabo mu mitekerereze ariko umubyeyi ahora afite ukuri yes niko bimeze buriya rimwe uzabibona niyo mpamvu bavuga ngo irya mukuru riratindanira ihera eno ikiruta byose ubwo izo nzira zose nizanga bagana abaganga bashinzwe ubuzima bwo mu mutwe ku bigo nderabuzima barahari ariko mpamya ko inzira tubabwiye niyo wageragezamo imwe cyangwa ebyiri bizagufasha yes niko bimeze kabisa ibi byose tuzabikorera ko tunashyira Imana mbere
Burya Imana niyo ibiri hejuru ya byose. Iri hejuru ya byose, Enoch, reka twebwe dukomeze dusigasire ibyo twagezeho nibyo, twirinde ibyo bigare bibi, dukoreshe inzira zishoboka nzima ku buryo niba twisanze mu kigare twakivamo. Enoch wakoze. Wakoze cyane nawe Jeannette ndetse n'abaduteze amatwi bakanaduha n'ibitekerezo mwese mwakoze. Mukomeze kugira igicamunsi cyiza, nanjye nitwa Jeannette, tubashimiye icyarimwe, ibihe byiza rero.